mwiza ndabasuje kandi mbaha ikaze muri video uyu munsi ni Peter mbonye muri kumwe nk'ibisanzwe uyu munsi rero tugiye kwigana buryo ki wakemprima pro washushanyije kava muri arishikadi kajya muri pdf aho ushobora kujya kuyiprintinga by photocopiese cyangwa se ukoresheje imprimante. Ahangaha rero iyi ni pro yacu twashushanyije iri hano, tugiye kuyishyira ku rupapuro. Nta bundi buryo rero bikorwamo, turaza hano hirya muri navigator na project map, gihara kuri layout book. Turaza hano hari impapuro tuzifashisha. Uru ni A4, A3, A2 na A1 landscape. Kuvuga ngo uko zigenda zimanuka niko ziba ntoya. Nka A4 turabona hano uburyo ingana, A3 urabona ko ari nini byisumbuyeho, turabona A2 nayo ikarucaho kuba nini, A1 yo nayo urabona uko ingana. Nuvuga ngo bitewe n'ibishushanyo ushaka gushyira ku rupapuro rwawe, uzahitamo urupapuro uri bwifashishe. Aha wenda duprinting out ya floor plan yacu dushobora gukoresha A3 tugashyiraho iriya floor plan yacu, kimwe n'uko ushobora kuyishyira kuri A4 ariko A4 ishobora kutagaragara neza cyangwa se bikagusaba guhindura scale ukadushyira kuri A3. Hano rero ku rupapuro rwacu baba bateganijeho title block iri standard, ahangaha ukaba waza ukeditinga ukagishyiramo details zawe cyangwa se information zawe. Ahangaha rero iyi ngiyi biba bishoboka ko wayihanagura ugakoresha iyawe bwite, selectinga then delete. Hanyuma rero urupapuro rwacu uko rumeze ntabwo ruba rufite borderline. Uraza hano ukoresha imirongo hamwe muri document, uraza ukoresha umurongo hariya. Ugomba kuba uri black uriya murongo, ukaba uri solid line. Umurongo ni nka border ku rupapuro rwawe. Hanyuma rero ugiye guterekamo igishushanyo, urabigenza ute? Uraza hano, aha ngaha ukande single click kuri project map, ukande one click rimwe gusa, hanyuma uze kuri ground floor. Niba ari ground floor tujye kuprintinga, uyidraginge uze uterekemo hano. Floor plan yawe irahita ijyamo hariya. Hanyuma rero ubwo uraselectinga igishushanyo iteretsemo hariya, hanyuma uba wakigabanya kuri size runaka ushaka. Hanyuma ni title yaho hasi ku rundi floor ntituyikeneye kuko drawing yacu yitwa floor plan. Kora right click drawing setting drawing selection setting yo kuri ngo ahangaha ntuzasanga bifunguye gutya, ahubwo uzasanga kameze gutya. Yo kuri title built in drawing title shyiraho no title then ok. Ya titre yo hepfo irabivuye, hanyuma uze then you resize your drawing igishushanyo. Ugomba kureba niba giteretsemo hagati mu rupapuro kugira ngo
kitari ku ruhande cyangwa se inyuma. Should be in the set of our paper. Nuvuga ngo hano ku ruhande hagomba kuzajya title block. Aha. Title block yawe rero uzayishushanyiriza. Nuvuga ngo uzaza ukoresheje ya mirongo uze ushushanya title block. Republic of Rwanda. Raza muri text. Republic hejuru twanditsemo Republic of Rwanda, hanyuma hasi tugiye kwandikamo project name. Uraza twakore undi murongo project name then text. Andikemo proposed residential building. Proposed residential building. Hanyuma hasi twandikemo location. Hasi dushyireho umurongo. Location, project location. Nyango ziranyuguti nazo no kuzihereza size iri ngombwa kuko ushobora kwandika binini cyane. Project location kwandika wenda Kigali City. Wenda iyi ni yo location, project location. Wenda hari ushobora no kukongera kwandika muti location kugira ngo wenda umuntu azabimenye. Location location. Hanyuma ngaha dushobora kukigeza hepfo location kaza hariya hejuru. Project location. Hanyuma hasi kubashyiraho owner. Project owner.
ona ugashyiraho amazina ye. Okay, hanyuma hano hasi ugashyiramo modified by, ubwo ni nk'uwagishushanyije. Modified by Defined by, ugashyiramo amazina yawe washushanyije, hanyuma ukongeramo checked by, checked by. Bikavaho, hanyuma drawing name, drawing name, hanyuma ahangaha ngira ngo kano gatitle block koroheje ushobora kuba wakora justifying cyangwa kerekana iyi pura yawe uko iteye. Hanyuma rero iyo umaze gukora ibi ngibi, nta kindi uhita ugenda hariya kuri save as, save as, ntabwo uzakazi saving as pdf, ntabwo uzasaving as pdf. Uzaza hano uyirebemo PDF, PDF file, then open file after save, then try opening ahagana he muri desktop. Then save. Ngo ahangaha irahita ifunguka ya pura yawe wayimprime, turayibona neza cyane. Ngira ngo nkusaba kora subscribe ndetse ukore share usangize abandi babashe kubibona, kuko niyi nkaho ariyo minerivare njye nkusaba, nta kindi nkusabira. Wowe nkorera subscribe kwizamukire kugira ngo ujye ubona n'izindi video zose zigusobanura ku bijyanye na RishCard. Uyu munsi rero naberekaga buryo ki wahindura cyangwa se wafata project yawe ukayimprima muri PDF. Sawa sawa, nakagaruka ya repeater mbonye, tuzabona mu butaha twiga ibijyanye na rendering n'ubundi bumenyi bukomeye ndetse bateganyiriza mu bijyanye na RishCard. Sawa sawa rero, ukomeza kugira ibihe byiza ya repeater mbonye. Thanks.